murakoze cyane. Yesu yatubwiye ubutumwa bwiza ndetse adutoza no kugira ngo tubwamamaze kugera ku mpera y'isi. Uyu munsi wa none Korali Beteli ishyize ku mugaragaro umuzingo w'indirimbo mu rwego rwo kuvuga ubutumwa bwiza kugera ku mpera y'isi nk'uko Yesu Kristo yabidusigiyeho umurage. Nyakubahwa umushumba nagira ngo atangira twibwira atubwire n'amavu n'amavuko ya Korali Beteli. Iyo korali rero ijya kuvuka cyabaye igitekerezo cyazanywe n'abaganga bakoraga mu bitaro bya Gahini no muri centre de santé ya Gahini, bari bavuye hirya no hino mu gihugu bahahurira kubw'impamvu z'imirimo, ariko kuko bari bafite umuhamagaro baratubwira bati turashaka kuririmba kuko niwo muhamagaro wacu. Iyo korali yatangiye ifite abaririmbyi 8, murumva ko ari umubare mutoya. Abo baririmbyi 8 bari bafite perezida yitwa Sagahutu Jean Baptiste. Kuri iyi korali yatangiye muri 2003, twayitangiye turi bamwe mu bakozi bakoraga mu bitaro bya Gahini n'abandi babiri bakoraga muri groupe scolaire ya Gahini, ndetse n'umwe wakoraga muri centre de santé n'abandi bake bakoraga imirimo itandukanye batuye aho ngaho i Gahini. Twari dufite intumbero y'uko igihe ku mudugudu badutumiye ngo turirimbe twaririmba cyangwa se n'ahandi hanze y'umudugudu wa Gahini. Ntabwo twari dufite iyo ntumbero y'uko buri cyumweru twajya tuba mu baririmbyi bahawe icyicaro ku mudugudu wa Gahini. Ariko nyuma y'igihe korali yaje kwiyongeramo abandi bantu, abayobozi b'umudugudu babona ko ari ngombwa ko twagira icyicaro gihoraho buri cyumweru. Kandi mu by'ukuri ntabwo muri iyo korali harimo abaririmbyi bari bafite inararibonye mu kuririmba, ndetse nta n'umuhimbyi w'indirimbo twagiraga. Wasanga turirimba indirimbo z'abandi, ariko tuza kubwira Imana ngo Mana, kuki itaduha impano yo kuririmba nk'uko abandi baririmba? Abaririmba basaba te, twebwe ntabwo twabasha kugira iyo mpano yo guhimba. Mu by'ukuri Imana yagize neza. Nanjye ndumwe mu bahimbye indirimbo za mbere za Korali Beteli, kandi n'ubwa mbere mu mateka nari mpimbye indirimbo bigaragaza ko ari umurimo w'Imana yari itangije. Harimo n'abandi batari bazi kuririmba, Imana yagurukije bamenya kuririmba neza, ndetse bahimba n'indirimbo zimwe ziri muri aya mashusho muza kubona. Kubw'ibyo rero turashima Imana aho yatugejeje. Abatangiye Korali Beteli Imana yagiye iduha umugisha mu buryo butandukanye. Hari ababonye abagabo, hari abimuriwe imirimo bajya gukora ahandi babona promotion, hari ababonye amashuri barakomeza bajya kwiga ndetse no hanze y'igihugu. Ibyo byose ni Imana yagiye itanga umugisha kubw'umurimo w'Imana yari itangije, kandi kuko Imana yari yatangije umurimo ari nayo izawurangiza. Ntabwo ari bo bagumye muri iyo korali abo bayitangije, ahubwo bagiye basimburwa n'abandi kugeza kuri uyu munsi. Abantu batangije Korali Beteli twari tugeze mu mubare ugera mu 10, ariko ubu ngubu hasigaye 2. Ariko nk'uko muza kubyibonera, Korali Beteli yaragutse iba nkuru cyane, irakura, ikora umurimo w'Imana hafi ndetse na kure. Imana rero ishimwe ubw'umurimo yatangiye muri Korali Beteli, kandi ikaba ikiwukomeje kuwushyigikira. Amen. Tugiye kuganira na perezida wa Korali Beteli, nka perezida uyoboye iyi korali. Ese Korali Beteli ihagaze ite magingo? Ukuntu korali ihagaze uyu munsi wa none ntago wabigereranya nuko twatangiye. Ni korali Imana yagiye iyikuza bitewe nuko twagize icyifuzo cyo guca bugufi imbere y'Imana, dusenga Imana cyane, turatitiriza nkuko n'izina ryacu Korali Beteli riteye. Rero turakorera Imana mu buryo bw'indirimbo hano muri ku mudugudu w'Igahini, turakorera Imana muri bw'indirimbo muri paruwasi Rwinkuba, turakorera Imana mu karere kose, tugirana ubucuti n'andi makorali ibyo bita jumelage. Twagiye rero dukura, tukaba uyu munsi wa none tugeze ku rwego rwo kuba natwe twasohora alubumu yacu ya mbere. Murakoze cyane nyakubahwa perezida. Umushumba ukaba n'umwe n'ubundi ufite mu nshingano Korali Beteli. Ese ni uruhe ruhare rwa Korali Beteli mu ivugabutumwa muri paruwasi muyoboye? Korali Beteli kandi makorali yose dufite muri paruwasi ya Rwinkuba ni korali ifite uruhare rukomeye cyane. Korali ikora umurimo ihereye ku
umudugudu wabo wa Gahini mu itorero rya ADEPR muri paruwasi n'ubundi tubereye umuyobozi. Ariko ntabwo ari aho ikorera gusa, irenga aho ngaho igasohoka nk'uko biri mu nshingano zayo, ikajya gukora ibwirizabutumwa ryo hanze, ibyo twita konseri. Pasiteri, ukaba uyoboye umudugudu korali Beteli ikoreraho ivugabutumwa nubwo irenga imbibi. Numva korali Beteli ari korali nziza yateje imbere umudugudu wacu, n'umunsi wa none ikaba iteje ishema mu w'Imana, isohoye alubumu yayo ku mugaragaro. Numva ko ari ikintu cyiza cyane ikoze. Tugana ku musozo, imirimo y'abera izibukwa nk'uko izina ry'iyi alubumu ya korali Beteli ribivuga, imirimo y'abera izibukwa. Muryoherwe abakurikira izi ndirimbo za korali Beteli, zibaryohere kandi zibagere ku mutima. Imana ibahe umugisha.